ngewe ngo uzambona ryari hanyuma kukureba gutya bizana amafaranga nibyo binyinjiriza ngewe ndi mu kazi hari umwanya wawe hari n'umwanya w'akazi uyu munsi ni kuwa kane n'umunsi wo gukora ariko nzi uzura gukeneye mu rugo okay ndagukeneye tuzaganira ryari tuzabonana ryari tuzavugana ryari hari ibintu byinshi cyane ko nshaka no kukubwira byo rugo oya ariko ntabwo neze kuyinyo kutangiye kuzana ibintu byo gusomana kandi bitari byemewe noneze ko wambwiye ngo nze ngo twicare mu cyumba ntiwambwiye ngo nicare mu cyumba ushobora kunyumva njyewe Liza ndi Liza wowe uri wowe wowe ntabwo uri Liza na Liza ntabwo ari weho unyumvisha gute rero njyewe ko nshobora kuba nk'ukuri wanyemera nyagusobanurira aha katucishe make yego bareka bire kubonana umva reka mvuge wa mugaba twumvikane oya unyumve neza bibubwa mbere no ganyuma nsuzu tazatuma ibi ni ibiki ndabura nabyo twumvikane twubahane kandi tazatuma umuntu umvika umva Liza tega amatwi unyumve undete tega amatwi unyumve aho urancagira iki Liza nuguma muri ubuzima nuguma mu buzima buzako nubwawe Ese wakwanga gihuze ugakizwa wakizwa kare kugira ngo mbe ibintu byose uri kumbwira nuko makacupa kamwe akatabi kamwe none subiyeho nta kimwe ndi gukora I know nubundi nago nyireke nago wamwimvaga mu kuvuga gucyo rero ndakumva ariko humura nago nekereza ko ari ibyo ngibyo ubwo dufite nubwo bakwenda like yaba yaranaciyeho tu nguca no kuvuga iki Mutese se ma ndakomeye ndakubona rwose urasa neza urakoze cyane mumeze mutese mu rugo ubuzima busanzwe bibimeze bite mami turaho tumeze neza turashima imana n'ukuri uba watwitayeho na kintu tuba twabuze rero tumeze neza nuko nuko rwose none rero uje kumbwira iki rero nyine bamenye nago hamagaye tujya tuganire urabona nyine nk'umwana w'umukobwa kuba ndi mu rugo ni byiza ndanagushimira mbere na mbere nukuri mfata nk'umubyeyi wanjye niwe mama wanjye wa kabiri nukuri pe Imana izajya iguha umugisha ariko nanone urabona hari ahantu dukodesha barandiro dukubona tuba turi abakobwa nta n'umwe ubyuka ajya mu kazi nyine ubu ubona badukiye ku kundi kuntu bakadufata nka ba basireyi bagira ngo wenda dufite ukuntu tubigenza niyo mpamvu rero naguhamagaye kugira ngo ubwire ko wenda byaba byiza nshatse akazi koroheje taranakomeza ndakubujije ibintu by'akazi ryo jambo risubiza uri kuye sibyo ubu ngubu umeze nk'ugafite nubundi hari cyo ubuze hari kibazo ugira ibyo kuvuga ngo abantu baravuga buryo n'utari utarava mu ndanyina nawe baramuvuga ibyo byo kuvugwa ibyo ntubyiteho ibyo gushaka akazi ngo abari ubigikuremo yego mami nyine impamvu nyine ndakwinginze mbabarira kubera nyine hari abandi bakobwa duturanye bikora ibyo bintu b'abaseyi n'abandi bose rero batwitiranye nabo ngo kwa ko natwe twirirwa mu rugo ndakwinginze mbabarira nzashaka akazi katazacuma nica ibyaha hanyuma se bakwise umusireyi utariwe bigutwaye iki none se ntuzi ko ari umuntu bita bavuga ko ari umurozi kandi ataroga bimubuza kubaho se kandi akabaho neza umva ibyo kuvuga ngo muravugwa byibagirwe wowe komeza ube hariya ucungane n'ibyo hariya mu rugo ibintu umva ndaguha amafaranga fata mbwira nimero yawe telefone ndaguha amafaranga ugende wishyura inzu numara kwishyura inzu ugende muhahe mukore stock naho ibyo kumbwira ngo gushaka akazi bisubizeho bikuye ndakubujije sibyo utazananca n'inyuma ukabikora ndaramukamenye yuko wasabye akazi ubundi se akazi wari ugiye gusaba ni kazi nyabake ngaho bwira kakora ryari gataha ryari bigenda bite nkakubwire nyine mami
numushuti wanje yari yambwiye ko urabona ngiye nize bira bintu bijyanye n'ubuhinzi n'ibice byose yari yambwiye nyine hari umboss afite hari campaign nziza bafite akorera yambwiye ko kandi bakeneye umukozi kandi noneho ibyiza mami nago ku kazi n'ukuri kagoye nago kagoye nandi ukansi bakugiye iminsi myinshi n'ukora iminsi 3 mu cyumweru gusa rero navugaga ni ngiye yo n'ukuri mami mbabari ubyemera najijisha nyine abantu bagumye gufata muri ubwo buryo byamfasha noneho nawe wenda depense oya umva nkubwire iyo minsi 3 mu cyumweru n'undi ntibyabuza abavuga kuvuga wajye ugenda bakagira ngo wagiye muri ibyo byo uri mukeka ntabwo ro nkwemereye mugende mutuze mwicare ntacyo mubuze nimugira icyo mubura uzajye umpamagara umbwire kuri telefone sawa gikemure mbwira nimero yawe ubwo urimo kuntiza ndashaka kwihuta nkohereza amafaranga shyira mu nimero yawe oya ntabwo mbitekereza mama nta wundi mwanzuro gahunda niyo ngiyo icyo ushinzwe ni kiriya nta kindi kumenya uko mubayeho uko muri uko muryamye uko buri kimwe cyose cyo mu rugo ibindi byo kuva mu rugo no yes ubikanda gushimira ya mama ahubwo ukimutse mwiza yewe tuzavugana kuri amafaranga araje hanyuma ubishyura inzu hanyuma mukore na stock bite samakuru meza umeze neza meze neza umeze neza uri tayari meze neza subundi ubwo wariye nari kombona maso wagira ngo umaze nk'umunsi oya niho nari ngivyuka umva se urabizi gahunda kuniteye ndabizi uri tayari ndi tayari okay deja ubu ngubu twavuganye ibintu byose biri ku murongo urumva gahunda ni gahunda kandi si ubwa mbere dukoranye ndabizi kandi urazi ko ntigira ndakumara amazi okay nawe ngira ngo urabizi kandi umenye ko iba ari ibanga rikomeye cyane ibanga rikomeye urumva kwa kundi uhura n'umuntu ugira ute nawe ariko nawe nturi umwana urabisanzwe bize ntagari ubwa mbere kandi ugiye umuntu mukuru niba umuntu niyo yanaba gusifuye cyangwa kubaza ibintu bw'ubwa bw'ibiki n'ibiki umuco aho wigendera ibyo ntazo je nako okay none ubwo rero kuno tugiye kubigenza tayari namaze kumuhamagara no mu mama n'igipangu nakikubwiye ubu deje ubu ngubu namubwiye yabyumvise ariko na ikintu cyatinze cyanindije ni wowe nategereje hano nakubuze ubundi watinze uri mu biki nari ndyamye waruryamye ibaza ariko ushobora kuba ukunda no kuryamera aya byashitse nyine kubera imvura yari yaguye ariko tujye tuganira utantinye urumva yego cyangwa ubona mu buzima busanzwe ndi umwana mubi Oya, jyu humeka neza nituba turi kumwe niba ugiye mu kazi ukakore neza nyine nk'umuntu w'umugabo umere nk'umuntu w'umugabo urumva yego okay twavuganye rero n'umumama w'imvi yego umuntu wese uri buhure nawe ntumwemerere ari we wenyine muri buvugane wowe ni winjira mu gipangu ukabona hari undi muntu umwangire ariko niwe yakwakira ku gipangu yakubwira ngo karibe mu nzu abari we mukomezanye urumva we turavugana nuza kuza ntugire ikibazo yego ego subundi ibintu mpaye ibintu ya makenga ushobora gutwara ikintu ntazi ku buryo gishobora kuza kuntera amakenga ibintu mpaye ni ibintu bijanye none se wowe ushinzwe kumenya ibyo nkwaye oya ni gahunda ngira ngo urabizi ntago ari ngombwa ngo umubwire ngo wowe uragenda umuhereze si igisasu si iki nta nubwo ibyo bikureba urumva ikibazo nuko cyo twabonisha vuta banje kunyumviriza oya none ni ngombwa ngo mbifungure mbikwereke oya ushigeza kumbwira uko nkuko twavugana yazije na ntacho duhishanye ikintu gihari ibi bintu mpaye ushobora gusanga ubimpaye utambwiye ivyo ari byo kugira amenye nanjwe ndabitwara ugasanga binteye ingorane mu nyuma utambwiye urambwiye ati bitwaga ku nibi nkamenye ko nanjwe ndabitwara ukuntu rero bibitware urana kwa ko kantu kajya mu mufuka wawe ugashyire mu mufuka wawe ugahe uko umuntu wagenewe kuga twavuganye kandi ntagari ubwa mbere nkutumye wewe nuvayo uraza nkubwira ibyo wari utwaye ntagari igisasu ngo kiraguturikana ntagari imbunda ntago ari nago urumva wowe ubijyane ukubibonye uko
umuhereze niba ari buguhe karibu ahiguhe niba ari bugufatire ku gipangu umuhereze ku gipangu nakubwira karibu muri saro ujyeyo nta magambo menshi ntake uragenda uhura n'ura mu mama gusa nakurangiye wimve nubona numukozi waho ngaho ntihagire ikintu muvugana cyangwa umubwire ngo ni iki kingenza gucyanda ndashaka runaka na runaka we kubera twavuganye icyabakeza nugera ku gipangu urampamagara cyangwa umbipe nubona uhayobeye cyangwa ugirute ariko twavuganye neza ngira ngo hose wabyumvise ibindi byo kuvuga ngo nguragira amatsiko ngo y'ibintu muhaye ibyo ntago bikureba nuva yo uze turabiganira ariko ndumva nyene nubundi tutarahuriza ku cyondo ndakubwira ushobora gusanga umpaye ikintu gishobora kwica umuntu cyikazana ingaruka ku buzima bw'umuntu je nanje birangira kingaruka none se urumva ari we byagira ingaruka cyane nge byagira ingaruka kuko wowe umwanya wo gufatwa wowe ndagusiza naga ari ibintu byarinda gufatwa wasanga ari namafaranga nkuhaye ngugenduye munshyire ariko ntabundi nta mafaranga uje uzundongekana ku muntu wacira umuntu buri munsi so uhambura ibyo naguhaye ngugende ushyire umuntu ntabwo ariko bigenda wasanga rero ari amafaranga igikibazo gihari ni hehe nubundi bingaruka kuko nta cemeza yuko ari wabimpa ushobora kunyihakana naga iryo kosa narikora ikintu gihari rero nkuko dusanzwe dukora nje ndakwizeye nti ndakwizeye kandi nawe unyizeye ngoma ndagutware ngoma ntwari ibyo mpaye ndemeye ibiza kumba ko byose mugenda bitwaye uye nta kibazo yewe urugireka ku ego niko nayo ko ndakubwira nuko cyunciramo oya hama urabizi ko ndukorana nta muntu ukorera leta ego kumwe ne bigenda ayanje ndayabona gute aha wowe numara kumuhereza usotse mu gipangu kiwe bituma amagara kuri telefone ntaribe nkira gusohoka ayanje nzo ndayabona nta kibazo gahunda ni gahunda ntubizi se ntaribe no gahunda ni gahunda wowe genda ndabizi ndaze kuti ndaze hageze kuguhemba yuko utigera mara amazi okay sawa Eh mon invité. Incroyable. Ah, ni toi Kevin. Ah ya, James yari yambi. Yego. Meze neza. Meze neza ndashimye. Ya, James yambiye yuko ngo wize marketing, right? Yego. Ntarawo wigeze ubikora? Eh, yego. Eh, hari company ndi nakoragamo nakoze mu myaka 3. Na menye nimba nihuse na menye mambo yivuyemo kawe. Okay, bintu byukuri impamvu nayivuyemo nashatse gukomeza kwiga. Narabasezeye njya mubanza gukomeza kwiga nongera amashuri ariko nyengeze hanze mu kwiga gahunda irahinduka. Ubuzima nawe urabizi nyine bihindutse rero nibwo nahise mbaza James inshuti yanjye anshakira nabona akazi. Mu busanzwe ntabwo hano dushaka cyane umuntu wa marketing kubera yuko ibintu dukora biricuruza tuba cyane mu bintu by'ubuhinzi ubworozi nuko gusa yari yabimbwiye nawe nkorana nawe yari yambwiye yuko hari umuntu ashaka guhesha akazi namubwira nta kibazo urumva nimba warabaye muri marketing no muri accountant ntabwo byakunanira ndumva kujya mu icungamutungo ariko ukabifatanya na stock wabifatanya na stock kuko tugira ibintu bitandukanye nkuvuga ngo tugira production zacu ku giti cyacu ukamenya ngo ibi ngibi byakozwe gutya ibi ubuhinzi bwagenze gutya twasaruye ibi nkuvuga ngo ni ugufatanya icungamutungo ukarifatanya cyane cyane ariko na stock kuko ntabwo wacunga imari udahereye muri production. Naho ngaho kuko nawe cyane cyane dukorana ibyinshi biba byabaye produced yani ababizi abazi uko byagenze cyane cyane ko ari we dukorana mu bintu bijyanye n'ubworozi nibo ubifashamo tworora ibintu bitandukanye ubworozi bwacu buratandukanye hari inka hari ariko cyane cyane dukunda gukora production y'amata production y'inyama kumenya ngo
byagenze gutya byavuye aha byagiye hariye nuko nguko tubikora kindi ugomba kuba umukozi mwiza yego ngo kuba umukozi mwiza mushahara wo ntabwo ari ikibazo ntabwo ari ikibazo kubera ko ni ikigo kihagije kidafite ikibazo icyo dushaka twebwe nakazi icyo dushaka nakazi ariko nanone ukagomba kumva cyane ko utagiye kukica kubera yuko uzi ngo ni James wenda nimba munakunda na simbizi nge ni inshuti yanjye cyane muzi kuva akiri muto naho ngaho nshaka kubaha akazi ari ukuntu cyane cyane usanga cyane cyane kuri mwebwe igitsina gore akazi uhawe kubera undi muntu uhita wumva yuko uri mu rugo wagezeyo ibintu bigapfa uri aho oya njyewe n'uwaba uri mama mbyara akazi kaba ari akazi ugomba kukubahiriza ugomba kukabamo gutangira akazi kacu ubundi twebwe turanatandukanye dutangira akazi saa kumi n'ebyiri za mu gitondo kuko nibwo production bitangiye ariko iyo ufite ikibazo cyo kuba waba uri kure y'akazi icyo twaragikemuye dufite amazu y'abakozi yego ushatse wahita wimuka kuko tugira nuza nko kuri biro nkuru headquarter tugira imodoka ikura abakozi kuri headquarter bajya muri ayo mafamu hakaba n'abatuye mu mafamu nyine kuko production niho zibera na James ntihatuye na James ntihari rero wahitamo ukavuga uti reka negera akazi byaba binagufashije kuva mu kibazo cyo kuvuga ngo urakuraho inzu uragira iki ntabwo tujye kwishyuza inzu inzu ntitujye kwishyuza yego ubundi ni nacyo nanjye no kukubaza oya ntabwo tuyishyuza ngo mufite amacumbi mucumbikira abakozi njye kuvuga oke bivuze ngo mubikura mu mushahara urumva oya umushahara uba uri ukwawo izo nzu twazubatse kugira ngo zifashe ikigo abakozi gukora neza utitwaza ngo abaye hari umuntu ukubwira ngo ari muri ambuteyaje kandi ari kuri moto akubwira ko ari muri ambuteyaje kandi yaje n'amaguru rero icyo twagikosoye kugira ngo ubuhari bititwaza ko kimwe nuko nanone ushobora no gukererwa kandi uri aho ngaho nyine mu kigo ugomba kuba mu kazi twebwe nicyo dushaka umuntu uri mu kazi ukamenya akantu ku kandi kandi bikaba biteguye cyane cyane niba warabaye muri marketing urumva na mudasobwa urayizi bigomba kuba bazahita bakwereka hari intuza application dukoresha ibara buri kintu ku buryo uvuga uti production niyi byagenze gutya ibyasohotse n'ibi byose bikaba biri ku murongo ibindi karibu mu kazi murakoze ikindi nababwira ko mwarimu bivuze ngo hari igihe umuntu wenda bitewe n'ukuntu yabonye akazi ari umuntu wamuzanye akirara njye ndabizeza ko njye ndi umuntu mbanza mwarabonye na CV yanjye kuri profile yanjye ndi umuntu very committed kandi mfite passion ya marketing n'iyi field mbamo ndi very passionate about it so niyo mpamvu rero nabizeza umusaruro kandi muzabibona hari numvise uzi icyongereza hari abantu bajya bavuga ngo easy to say but too hard to do so numbwira yuko njyewe mbirebera mu bikorwa urabizi ururimi ni inyama yigenga ruravuga ukavuga ibyo rwishakiye ushobora kubimbwira gutyo mu gitondo ku munsi wa mbere ugasanga hari akantu kabaye ariko nizera yuko umuntu yiga kandi ngira ngo ukwezi kwa mbere niko kuzaba ari ingorabahizi kubera ko uzaba wiga kujya no muri sisiteme kugira ngo umenye ngo ndakora ibindi ava aha ndajya aha ndabigenza gutya ariko ibindi byose biroroshye nk'uko nari maze kubikubwira karibu mu kazi sawa murakoze cyane ndabashimiye murakoze Salam. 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 Sal
Nta kibi kirimo niyo mpamvu naguhagaritse kuko iyo hari imwe ikintu cy'ikibi sinakurinda kukubaza ko nari kuza ndahaze ariko nuko bari bamuntumye ko nta kibi kirimo. Okay. Uwo mama turaturanye. Namuzi ni wari w'amahoro rero. Yego. Nta kibazo nakurangira. Ubukozi. Hano hirya ugeze hariya imbere gatoya igipangu uratungukiraho naho ngaho. Urakoze kumure niho nari nagize ariko nadodoye ntibanyugururire ariko ko ariho urakoze aya nacyo gerayo izira yuko kariho niho kabisa urakoze cyane urasanzwe rwose urute se niriwe neza ndese ko ndabutishimye ndishimye kananiwe nuko ati niyo mpamvu se ubonda kariye naragura kurakariye watetse ariko basi nubwo byari umunsi wanjye ndabiziko ko ngiye gushaka ejo naho uzateka uwo munsi niba ari umunsi nanga reka mbyibuke se ko rubisubiramo ndabyanga pe none se sha ese kutambaza amakuru yaho mvuye ndindire ngo uruhuko yambwire nyine sha umva byari byiza pe ariko umva izi nkweto reka muzibare ndabunasinguka mbese baguye akazi bebe nabonye akazi wow nabonye akazi noneho si akazi gasanzwe ni muri kampani nziza ifite amafaranga yiyubashye ikoramo abantu bose bari educated oh my god I don't know nibwo bwa mbere nabona kampani imeze kuriya none se baguye akazi yego mana ubwo nahitaga guca n'akazi bampaye bampaye akazi ubu nyine ku wa mbere niyi n'aya matise n'amakote n'amahayezi nibyo bambara ndumvote none cyiza kirenzeho ibintu by'umushahara nta nubwo mu disk bo barakubaza ushaka ngahe yanzaniye nuza contract nyine contract eh ku mushahara ntacyo cyo gifirinze yambwiye ngo uzuze ndase abantu habaho nduzuza arasinya atera aho hantu habaho iki habaho sheri kandi nagiyeyo nacyo gira nshakire akazi ntago nakicara hano ntago biwa police manzi menye menyere mbanze menye ngo kira kibuga gusa gusa ni kintu umugabo n'umugore ni iki ni umugabo n'umukire renye vuze ubukane ni kuzayivuga ejo n'umukire noneho wa wundi w'umusirimu wa wundi wize ugaragara nyine urabona abantu bize ukuntu baba bameze umeze gutyo ni uko byagera kose yaba ari umuntu mwiza umusirimu yo muri ofisi hameze neza hahumuraga ibaze ko nasohotse tumaze kuvugana agahita anyohereza nyine bagahita bamfata kuri resepsiyo barangiza bameza agakawa sha ndabona umushyitsi wawe ari amamagaye umva mwihorere mbagire nibyo pe wabonye akazi mbyizere shiri nakabonye ndakwereka contract konzi kubeshya akusumbeshya iki ntabwo mbeshya abantu ntabwo mbeshya umva nkubwire rero ndakwinginze ubu bino bintu tugomba kujya kubishimira imana mu rusengero nukuri pe nabonye akazi k'umugisha bitabaho ikibazo ko nifite gahunda uyu munsi na shebuwanyu mbabara ndakwinze tujye gushima imana ikindi kandi usigaye ibyo no gushima imana uzi gahunda nafashe sura ko nari nagiye muri porotokole ubu ngiye kujya no muri ya korari ntabwo wakumva ukuntu wa mudirijante wabo ejo yampamagaye arambwira ngo bari bafite amasengesho ko ntabwo biriye igihe izatubwira yego ni ukuri si ukujya atatubwiye ushaka byihore kuwa gatatu rero tuzajyane nimugoroba oya ariko uyu munsi ntabwo ntabwo tujyane nta kibazo kuwa gatatu reka tuzajyane numva ni nabwo bazaba bagiye kunyakira ese waragiye unambaye na high heels ego ariko mwana ntaragatangaye ego james yari yambwiye ko ari ahantu hameze neza byatari shayimana ni nyine niba utwararika ukabikora neza uko byagera kose ahantu nk'aho baba bakeneye disipuline niyo yari ifite ndakwizeye murabizi pe nk'isi wese tukajyana muri korari ni ukuri kujya muri korari birafasha
ikibazo rero ntago kiza oya wimbwire ibyo kibazo nta kibazo kiza ege kibazo banzu cyumve ndagifite banzu cyumve nyine ikibazo cyari rero dupfa n'ikimwe nuko nihita wihutira kuvuga utarano ibindi kubwira ndakunyesa oya ngiye urabizi ibintu by'amajoro kandi abantu bahari urabizi bo muri korari yahari bahora basenga ngo ngo bageze amasengesho ku munsi uyu n'uyu ntabwo najya mbivamo nuko nakubeshya ndabyumva ariko nuko uzagerageza kandi ikindi nawe ntabwo uzabishobora ndabizi nzabishobora akira akira nutabishobora bizagende bite ubisuzi icyo nishimye nyine nutabishobora bizagende bite nzabona bitagashya ibyo kumbwira ngo nteko agiye mu masengesho reka reka ntabwo uzabikora mbere ndamukangura ndi kubikora nyine shana ejo bundi naryamye nyine urabizi ko nkunda kugira iyereko mbona nyine ndi muri iriya kora ndanabisengera niyo mpamvu umusiga ejo nasenzeye ubonye ntarakwiteje mu by'igikoni nyine ndanabisengera imana irongera irabinyemeza ko ngomba kujya muri iriya korari rero kandi urabizi njye w'umurongo nafashe ni ukugendera uko imana ishaka mu murongo wayo rero urumva ngomba kujyamo buriya imana ifite icyo ishakanye maybe hari uwo nzafasha kubera ndimo subizi se nshyigikira nyine ndagushyigikiye nukuri birakwiye ushobora wibye kujya muri dushe si byo mbasaba nanjye kandi kugushyuhiriza ubona ukuntu usha merci ndavayo usoje si byo mba ariko urebe ya mafoto nayakoresheje kuri ntuza yawe usha ya yandi ariko umva abantu bambwiye ngo twari twambaye neza wawe urumva mba reka nze nanatwike mwike stati mwike IG mwike hose mu settinge neza ngaho kabisa kugira ngo ndarahibye bafite izingaro kuko izingaro nyinshi very serious se barabara ufite irangi eshatu z'uyu wenyine turi kugiye agiye ahita arya nize urarya ugiye ari kwambaye kirato cheese oh thank you nyanya Namise. Na telefone nziza. Urakoze. Oh, man, it's great.
Oh, shit.